Scovia, wabonye iki? Mu kabari, aho umuntu agira atya ateruye iparato aje guseriva, biba byaka umuriro. Bashyizeho ibintu byaka umuriro, kandi umuriro waka ku munwa w'icupa ririmo inzoga. Noneho ukuntu basuka inzoga igaca munsi y'umuriro, nibwo navuze ni noneho ibyo ni amagambo, harahiye. Mbaza utu wari uzitwaye habarize, agira atya agakubitamo akantu kitwa isoko. Rekeze. Mu materasi inyuma ni akagozi kamuciyemo, maze akajya acahagira atya ati: "Nyabugogo." Mombasa. City. Yewe, mbega mbega, byo nijya nivugisha ngo ibyabereye i Nyarugenge, ashwita. Hari muri hoteli se cyangwa mu kabari gasanzwe? Resitora bar. Hari ku manywa se cyangwa hari nijoro? Mu mugoroba. None se ndumva nkomeje kugira amatsiko, none se uwo muntu? We kumwita umwese, vuga uti abo bantu bakoraho. Ni abazungu se cyangwa ni abirabura? Ni imvange. Yari yambaye ifite agashumaka. Ubwo ni ikariso muri make. Nayo ntishyitse. Dore inyuma iriya mu materasi harimo akagozi kareshya n'aka, niko gacamo inyuma iriya kati piyu. Twari tuzi ko ibyo bintu biba mu makiripe gusa. Makiripe se abantu babitekereza bate? Ntaho byabaye. Si iri terambere ntabwo turarigeraho inora ry'ibigurumana. Ibyaka noneho ababiseriva ba.